Camera, camera, tu. Dusanzwe mugabari mwarongora ihene natwe turatabaza kugira ngo bari badutabare ngo kabere baye ndomba yarongoraga abantu ariko ikintu shitana mutiye kurongora ihene natugize dore yana yiziritse mbere kuyirongora asanzwe ari umugabo wanje yarasanzwe nshinyuma nkihangana nkatuza none ko kageze no ku matungo asanzwe ari umugabo wanje yarasanzwe nshinyuma nkihangana nkatuza none ko kageze no ku matungo Igitsina kiba cyafatanya n'iki hene? Mese no bwambere bwose cyangwa umuntu muri asa. Buraya bwinshi. Afite buraya bwinshi none ibintu bibaye none ubuse nahita pa koko. Papa Prince afite abana babiri. Ndi tupa. Buraya mugabo Papa Prince. Afite abana babiri n'undi wa gatatu wo mu gasozi. Kuko anakihene iratuje nk'umunkaho imuzi mbese barasangaga. Ubwo asanga ruko duse tumubona hafi. Ufite mama? Amenyeranye nayo mu bigaragara kuko ni hene yaguye neza. Ugabavuye. Ugabavuye. Gabira mama ukurikire mure turebe ko tumubona mu isura ibintu yakoze n'amabara. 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 Uyu mugabo yafashe itungo nangwa se yasambanyije itungo ndabona ejene nabandi banyamakuru bahageze amaze gusambanya itungo aha niho mimaze kubera nkirwe ego ibiki byabaye ejese ndabona ibintu bitoroshye mbabari nkurikire Hano byifashe do hano tubusanze umugabo ari kurongora ihene dusanze umugabo ari mwarongora ihene natwe turatabaza kugira ngo bari badutabare ngo kabere baye ndomba gire wenda abanyamakuru bagenzi banje bakamere murabona ko ibintu hari abitoroshye yarimo kurongora ihene cyangwa byagenze gute yafashe itungo ku ngufu nge ni ko abamamagaye batubwiye yafashe itungo ku ngufu n'umugabo w'umugore afite umugore barivuga ngo afite umugore muri mwebwe ninde wabuze umugore uriya mugore ni umugore turaturanye turaturanye ninge w'umunzi telefone yiri kwanga gucamo ndumva iciyemo mana we sojya ku ruhande jya ku ruhande jya ku ruhande tubwire byagenze gute wowe ngaho ukigera dusanze umugabo ari kurongora ihene Reka twumve ibyo barimo kutubwira wenda wajya ku ruhande ukadufasha ugahamagara mama ndabona uriya mugabo yagumye hariya byagenze gute mutubwire tugeze hano dusanga umugabo ari kurongora ihene ngako ngo yarasanzwe ngaca umugore w'inyuma aya nama hano mu gihugu yarongoraga abantu ariko ikintu shitana mutiye kurongora ihene natugize dore yana yiziritse mbere kuyirongora ubwo byoroshye urabibona abandi ibintu bidasanzwe n'ubwa mbere twabibona muri aka gace pe n'ubwa mbere twabibona rwose twabona amahano nk'aya ngaya inahangaha iya tuyi inahangaha kandi asanzwe atarongora urongora ihene cyangwa se abantu twasanzwe tubyumva ariko n'ubwa mbere twabibona Ndaze kuvamo ibiki byagumyemo nafatanye nayo mwabagabo mwabaye nafatanye nayo wafatanye niyo ene se ndaze gutandukana ibiki namuvuga nayifashe ku ngufu ariko ayo cyangwa kuvamo mwabaye ndaze kuvamo bimeze bite
mana wera kamuhamagara umugore we n'ubu nagaraza arimo araza eh arimo araza warusanzwe warusanzwe z'umudamu w'uyu mugabo ndamuruze n'mama nika sentia mama nika sentia wewe karubando baramufuse kera bari baramufuse kera none imana iramugaragaje eva ibintu nabibona gute we ibintu ni danje ibintu byumva gute ni ibintu bitangaje cyane Ganze kuvamo. Niwe. Inde. Ni umugabo wanje we. Narasanga nchinyuma none ageze no kwitungwa koko. Ngaga umugabo naniye. Yancaga inyuma hihangana none ageze no kwitungwa koko. Asanzwe ari umugabo wawe. Asanzwe ari umugabo wanje. Narasanga nchinyuma nkihangana nkatuza none koko ageze no kumatungo. Cyane rwose nkabyihanganira ariko nageze no kwitunga birana birandembeje mugongo ndumucira mana yo mbego mbego uyu mugabo arancebeje kuri uyu mugabo arancebeje kuri uyu musozi yancaga inyuma none ageze no ku matungo we umugongo uracitse we mbega umugabo ucebeje kuri uyu musozi wari warabibwiye none ibyo byarenze we mwihura we ayiwe byanze kuvamo byanze kuvamo byanze kuvamo byanze kuvamo mwarimo no kwihisha byanze kuvamo Nici gangul. Yari yoroshye. Yari yoroshye. Yatangiye atangiye kurogorira hera n'ubundi yari yitwikirira shuka. Eh yari yikuvamo koko. Ni gihe kigeze mu Imana nyine mushira ku karubanda bamubona. Seti wo mukure koko umve. Ubundi bamuvugana ubundi bamuvuze kera. Nange nange ngerageje gukura ariko ntabwo bikunze. Abana batoya bakagukorana n'abagore. Mbese twebwe tukagira ngo ni ibisanzwe ni ibigambo by'abantu. None rero bibaye none numuganga wa gakondo Allo numuganga wa gakondo yari Allo unyumvire ko mwiriwe eh uyu mama nike niba ari mama nike ngo bamwitande mama uyu muramuzi ngo bitande uyu nguyu rwamagengo ni ari mama nike ni ari mama prince uri umuganga mwemeretse kuvuga ngo bigume mwemeretse twumva uyu muganga uramuzi uyu mama turaziranye cyangwa yigeze kumuresha umuntu uri umuganga gakondo nibyo niko kazi kanjye gasanzwe kamizi yose none se muga nk'ibi bintu mwakoze wenda yego waramufashije cyangwa se uramuvura ariko urabona hano hari imbaga y'abantu ni gute mushobora gukora ibi bintu umuntu agafatana n'itungo cyangwa se ihene uyu nk'uyu mumama arimo kuvuga ngo umugabo yarongoye ihene turahibereye twe turi abanyamakuru ubu twakora iki kugira ngo ibi bintu bibe byava mu nzira cyangwa twitabaze inzego z'ubuyobozi ego kandi umugabo atajya abimwemerera ko ikintu gikora
bono no fasha kumufasha kugira ngo ndazabone kugira ngo uze abatanu So hari abantu barimo guseka abandi barababaye icyo wadufasha ubu tuvugana ni ikihe cyangwa twebwe nk'itangazamakuru twitabaze inzego z'ubuyobozi Ego none Ego Iwabo wa uyu mudamu rahazi? Yego ahaherereye ariko ntago ndagira mu wabo. Eh. Papa nsanga n'umuntu ankorera ntago ariko nari bwagire mu rugo kuwe kuko namwanze. Eh. Kuri kano ganda kazamuka. Itutambikura tubona inzu rwose twasanga abantu benshi. Uko umuganje none munsi ibintu yakoze namahano. Urahitwa rwose ituza ujyumva ugira icyo rwose wamfasha ndabara none ho bikabije pe. Murababa bunaga. Cyangwa no kubonye na umutuku. Byafatanye. Ngirira vuba rwose ngirira vuba. Ibitsina byafatanye n'igihe. Bunabare. Urabibona gute? Kuri ni gupfuna gabara. Bunabare. Bunabare rwose irimo. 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 Uyu mugabo n'umugabo w'uyu mama w'inshuti yanjye turaturanye ku muryango ku wundi bibaye byiza nange yaransabye ndamwima uburaye bwe buramunaniye ingaruka arazibonye bibaye byiza muganga mana nagera aha ngaha kadufashe nishaka ivemo ahita afata amatungo ku ngufu igitsina kiba cyafatanya n'iki hene Mese no bwa mbere bwoze cyangwa umuntu muri yatsa. Ya dutunguye pe. Usanzwe ucyuti ra mugore. Eh, mama pure pure pe. None kubafatiwe mu cyuhose byatuma nawe umubekera ukavuga ko yagusa. Yaransabye ntagaruka umubekera afite uburaya bwinshi. Afite uburaya bwinshi none ibintu bibaye none ubusa nahita apfa koko. Papa Prince afite abana babiri. Ndi tupfa. Uriya mugabo papa Prince. Afite abana babiri n'undi wa gatatu wo mu gasozi. Ubusa nahita apfa koko barabana barabana. Ko komana we arahita pa ndukutekereza kari muhita pa bavugaga bavugaga utwana kuko bagenzi banje nabo mbese ubwo bari hirya yanje ndaje nkimana gutunguka cyangwa umugabo yakamejeje kwihene ubwo rero mbese ngera mbese mfata ishuka aho yari yanitse hariya mitanze ndayifata nuko mpita mutwikira kuko yari yanitse ishuka yari yanitse ku mugozi ariko iyi hene nagari ubwa mbere wenda isambanyije kuko urabona ko nayo yatuje ntabwo ari ubwa mbere basanzwe barayimenyeye basanzwe bari bamenyeranye ntabwo turi kumugoreshe ubwo rero iyo umuntu arabyabona urabura si ubwa mbere kuko uranakihene iratuje nk'aho imuzi mbese barasangana ahubwo asanga ariko duse tumubona hafi amenyeranye nayo mu bigaragara kuko ni hene yaguye neza Iko dadore na yatujije. Uri kubona hari kibazo ifite yamenyeranye nayo. Yamenyeranye nayo. Uri kubona se uri kubona niratuje rwose nta kibazo ifite. Urabona se atamaranye nayo igihe. Ariko mwiseke ibintu birababaje nyamara birababaje n'urubyiruko. Birababaje. Reka tugeze muze mumfashe turebe katavaho. Muze tukurure. Mukuru uyu mugabo turi. Baranyisa. Ayo babyaga. Ipu. Ayo. Uranes. Yanga taze kugomo. Oya ni kutoya kama. Katavo. Ndakomeza kugomo. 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 Ndakomeza kugomo.
murenge wa Manyagiro urahazi nahasanze umugabo nawe yari yumanye n'intama nkuko nguko abagabo yo haza abagabo nabandi barananirwa bivuze ko muri kano gace atari ubwa mbere ibi bintu bibaye muri aka gace bwo ni gutya nuko nguko tubibonye ariko ku matungo ku bantu bari babizi nibisanzwe mbese ni ubona ari nka rusange ariko byarakiranye abantu n'amatungo nubwa mbere tubibonye pe none ku buryo umuntu yamukurura bikanga neza ku buryo umuntu yamukurura ndakwibwiriye uwo mugabo hari imanyagiro hari ibyumba ndakubwiye ngo ujye naramwiboneye gutya imbona nkubona rwose abagabo baramukuruye baramukwega haza abagabo n'abandi pe biranga ese buri cyo kiba byamufashe eh ibintu babyamufashe bashobora kuba baramurogesheje baba baramurogesheje eh natangiye guhereba nayo mba ndaza kuvamo ndaza kuvamo rwose ndaza why you want to play away mba natangiye guhereba urabona uri usa nk'umuntu ukuze ibintu bisanzwe biba ahangaha muri aka gace ni ubwa mbere tubyumvise ariko ubundi twumvaga ibyo ku bantu ntabwo twari twakumvise ku byo ku matungo ubu uyu munsi nibwo tubibonye duca natwe natwe ubwo biradutunguye tuyobe bibaye ntabwo byigeze biba muri kano gace reka da ni bwa mbere tubibonye n'icyo wabwira abantu bakunda guca inyuma abagore babo cyangwa abagabo babo bikabagendekera gutya n'icyo wababwira ubundi ubungubu kuva bigenze guca uwo ari we wese bimubereho intuza ikibazo bimubereho isomo yuko uri kubona uyu nguyu uri kubona no kwahaguruka byamunaniye n'undi uwo ari we wese bimubereho isomo ku buryo nawe atazabisubira turabona usa nk'umuntu ukuze nk'ibi bintu byabaye kuri uyu muntu uri gutaka umugore abifite muri we nawe umugore ahageze mureke wenda abantu barimo gufata amashusho badufashe baturebere neza ibi bintu uburyo muganga agiye kubikora urabona uri usa nk'umuntu ukuze ibi bintu bisanzwe biba ahangaha muri aka gace ni ubwa mbere tubyumvise ariko ubundi twumvaga ibyo ku bantu ntabwo twari twakumvise ku byo ku matungo ubu uyu munsi nibwo tubibonye duca natwe ubwo biradutunguye tuyobe bibaye ntabwo byigeze biba muri kano gace reka da ni bwa mbere tubibonye n'icyo wabwira abantu bakunda guca inyuma abagore babo cyangwa abagabo babo bikabagendekera gutya n'icyo wababwira ubundi ubungubu kuva bigenze guca uwo ari we wese bimubereho intuza ikibazo bimubereho isomo yuko uri kubona uyu nguyu uri kubona no kwahaguruka byamunaniye n'undi uwo ari we wese bimubereho isomo ku buryo nawe atazabisubira turabona usa nk'umuntu ukuze nk'ibi bintu byabaye kuri uyu muntu uri gutaka umugore abifite muri we nawe muganga ahageze Yanze kuvamo
mureke wenda abantu barimo gufata amashusho badufashe baturebere neza ibi bintu uburyo muganga agiye kubikora Hari ikibazo mukeneye kumbaza uyu mudamu w'uyu mugabo ibi byose bibaye mwari musanzwe muziranye uyu mudamu turaziranye cyane kubera ko yigeze kungeza ikibazo kiwe ambwira ko umugabo we amuca inyuma ubwo rero turebe icyo akorwa ahitamo kumbwira ko ashaka ko umugabo we nubwo atabimwemerera yazamugaragaza n'imbere y'abantu cyangwa se n'ukundi kundo None niwe bamuhaye inama yuko namugaragaza ko ngomba kumuha umuti umuhuza abandi badamu umuti ndawumuha wo kumuhuza abandi badamu ariko n'uyu muti umuntu akoresheje n'ubusanzwe umuhugije abandi badamu akagira ikindi kintu yararikira n'ubundi akaba yakora nk'imibonano mpuza ndetse n'ikindi kintu kindi atari umuntu byanga bikunda ingaruka ziragaragara cyangwa se n'ubundi cy'umuntu yifuza bivuze yuko yaza kuba atari ihene cyangwa akabona inka cyangwa se n'indi nyamaswa y'inkazi ibi bintu byari kuba rwose kubera ko irari riba ryamunaniye ni ibintu bishoboka cyane cyangwa se urakoze hari ikibazo kimwe nashaka kubaza ibi byose bibaye natwe dufite akandi kazi twe turi mu kandi kazi ibi byose bibaye twashaka kumenya uyu mugabo wanumaze kumatana n'ihene ngaho gusa ndagira mbwiye n'abakameramani bamurika hasi sinzi ibi ntabwo ari ibintu bisanzwe niba ikintu kubera ko abafite nk'irari ryinshi niyo kibitera none muga uriya mugabo nyuma y'ibi byose bibaye nta kibazo kindi ari buze kugira ngo ubu tuba tumukoreye ino miti gutya tukamugombora ku mutego tuba twamuteze nta kibazo abagomba guhura nacyo kindi ariko naba agomba nko kugira wenda nk'isomo nimba abana n'umudamu nk'uko akaba yabasha kumubwiza ukuri n'iri gutiti ni ibintu biri kugaragara guca inyuma abadamu babo ese muganga mu bundi buvuzi ukora gute ni ibiki bindi ukora mu buzima bwa buri munsi bitari ibi ngibi nyuma y'uko uganire n'uriya mudamu akubwira yuko arimo gucibwa inyuma n'umugabo we ibi ni ibintu nkora ibintu byinshi bigiye bitandukanye bitewe n'ibyo icyo ni igiki iki ni igikoresho mba nkoresha nko ku mutego aho ukuntu
agomba kumenyekana ikibazo wenda kiba cyabiteye umuntu ngasanga nta kuri bavugishije wena nk'umudamu akavuga ati wena singuci nyuma umugabo nawe singuci nyuma ubwo urumva ni ibintu biba bisaba ngo niho mpamvu habaho kugira ngo bitabaze imbaraga zindi zituma kwa kuri kwabasha kugaragara cyangwa kumenyekana byukora mu byukora n'abagenzi banje wenda hari ibibazo bafite bashaka wena byukora ego kuko ibi ni ibintu byanje byakameza miryango yacu ngo mvura indwara nyinshi zitandukanye kuko cyane cyane nk'abadamu babasha gukora nk'ibintu nk'ibi ngibi mba navura nk'uburwayi butandukanye bwa rubutezwa n'ibintu bya gakondo nyabinge nyabureza n'izindi ntezi mbi zituruka ku biryango bya gakondo aho nkavura n'indwara zisanzwe zo mu buzima bwa misi yose umuntu abagomba guhura nabwo nicyo kintu cy'ambere nkora ariko nkagira no kuba wenda ntanga n'imiti ikuraho mase ku bantu imyaka gutyo abantu bakora ntibigende waba ufite akazi ako gakora ibintu ntibigende ugasanga ibyo ukora ntibigenda cyangwa nibyo ubonye nanone ugasanga nanone ugahura n'ikibazo cy'inyatsi ugasanga nanone ntumenya naho biyongoberera tugavura n'indwara zigiye zitandukanye nko kuribwa mu ngingo zitandukanye kuba nk'umuntu yahura n'ibindi bibazo bya mase bigiye bitandukanye mu buzima bwa misi yose ni ibintu tubasha kuba twavura kuko nicyo kintu cyacu mu buzima dukora nge mfite ibibazo nka bitatu ngiye kukubaza ariko ikibazo cya mbere ubwo uriya mugabo wafashe ihene wari uri kumuvura ugacana kuri iyo miti yawe imyotsi yatuzamukiyemo nkatwe abanyamakuru n'abandi bantu bari bari iyi myotsi impungenge mfite twebwe tute twakoze ikintu uri nk'ikintu kibi nka kiri uriya mugabo yakoze nta kintu iyo myotsi yazamukaga muri iyi miti yawe dukoraho oya mwe ntacyo yabatwaraho kubera ko nubundi iyi myotsi mba nacanye nk'ubu kuri iyi miti mana bikoresha ni iyi miti yanjye uko iyo mbicanye kuriya biba bibasha guhagarika ya mitongero nubundi mana narakoresheje nshira kuri wa muntu naka aba yaraje kugira ngo umufashe ku kibazo kindi iki ngomba kuba namufashaho none kugira ngo mbashe kuba nayihagarika nimba kuriya bafatanye kuriya iyo nkoresheje ino miti nkabakurishyiraho ni yose nkayicana bituma noneho ya miti z'ambaraga imba narakoresheje kugira ngo zifate wa muntu zibasha gucika intege nanjye nkamera nk'uziciye intege kugira ngo ababe yabasha kurekurana na wa muntu bafatanye cyangwa cyakindi kindi kitari umuntu aba yafatanye bizere ko twe tutakoze bira bintu nta kintu nta kibazo kandi nuriya nawe aba yakoze biriya ntangaruka yinda bashobora guhura nabyo ni nko kugira ngo umudamu we gusamenye ukuri ko aba yarimwe nawo nta kindi kibazo cya kabiri watubwiye yuko uvura indwara nyinshi zitandukanye ndetse n'ikibazo ngiye kukubaza kijyanye n'indwara uvura koko niba birimo kuriya mugabo yafashwe umugore akamubona yuko wenda amuca inyuma uriya mugabo uri bumuvure biriya bintu ntazongere kubikora asigare akunda umugore we ari nawe babana gusa biriya nsa nawe wari wararangije kubimukuraho n'ubundi kuko nari naramuhugije abandi badamu ariko kubera ko namuhugije abandi badamu bandi bago yagomba kurarikira niyo mpamvu iwe irari ryabaye nka ryinshi bigatuma yaje niyo mpamvu yafashe itungo ubundi ndebe ikibazo cy'umuntu nuko ababaye tukaba aribwo tumukorera ikibazo iki n'iki kuko tuba tugenda si icyonyine tuba tuvura ibintu byinshi bigiye bitandukanye mu buzima bwa misi yose ku bantu muganga murakoze muri aka kazi wenda ukoze tugana wenda no ku musozo nari nakubwiye ati natwe dufite akandi kazi ni igiki kigiye gukurikira kuri ibi byose bibaye ndetse no ku muryango w'uriya mudamu n'uriya mugabo natwe tubashe kwerekeza mu kazi cyane ko n'abagenzi banjye bagiye bakubaza ibibazo byinshi bigiye bitandukanye kandi byiza noneho tube twabasha kuva aha ngaha tuzi ngo ibibazo byose birakemutse ikintu kigiye gukurikira uyu mudamu ngiye kumukorera umuti utuma umukuraho wenda nka mase nari nabasizeho kugira ngo iwe umugabo we namuca inyuma hazajya hariho hose byanga bikunda azamere nk'aho afite indeberezi cyangwa se intezi naka mba naramuteje zigomba kumureberera niyo mpamvu bagomba gukora igikorwa nk'iki ngiki n'ubusanzwe bya intezi mba naramumeze nk'aho muteza n'ubundi zikamera nk'aho zigaragaza kwa kuri kwa wa mudamu yashaka ngo nakomeza kubikora n'ubundi azajya afatwa uko yajya akomeza kubikora yafatwa keretse wenda dushatse kumworohereza cyangwa umudamu washatse kumworohereza akamubwira ati wenda icyo nifuzaga nakibonye ntago wenda uzongera kumbeshya n'ubusanzwe ibyo wambwiraga ntago kwari ukuri kwawe ndabona n'ubundi ariko uteye utajya umbwiza ukuri yakora nko kurinda itungo reka tugushimire kandi wakoze cyane wakoze akazi katoroshye kabisa namwe murakoze kandi mwageze neza murakoze cyane.